Abandi bashatse kubatesha agaciro cyane. Umuntu iyo yisunda ubusa barabipfa, yenda akavuga ati waba usa we, cyangwa akagira ibintu bye yita ubusa. Ibyo bintu mubirwara n'inzika kugeza gupfa. Ari nk'umugore wibeshya akavuga ko umugabo hari ubusa bwe amubunzaho cyangwa amukangisha, ibyo bintu barabyanganira. N'iyo basazana baba basazanye kubera amategeko. Utazapfa ubusa rero, iryo jambo muraryumvise, ntimuzarikoreshe mu rugo rwanyu. Mbabujije ubusa mu rugo rwanyu. Hanyuma hari umugabo bitaga Rwubusisi rwa Kigenza, yari umutware, agakunda, yayoboraga utu duce two mu Buriza n'ahagana muri izi za Rurindo. Rwubusisi yigiye kubatizwa mu Gaturika, abapadiri bageze igihe cyo kumubatiza arabyanga, arababwira ngo iyo Mana y'i Roma ntabwo iruta Imana y'u Rwanda. Bagejeje igihe yumva ko abiruhutse, ajya no mu Baporoso, naho bageze igihe cyo kumubatiza arababwira ngo Imana y'i Gahini ntabwo yaruta Imana y'u Rwanda. Ajya n'Igitwe yiga iby'Abadivantisiti, nabo ntiyabibatizwamo, ariko aza kugira ibyago ararwara. Igituntu cyari cyarateye mu nka ntibabimenya, icyo gihe banywaga amata adatetse, arakirwara araremba. Padiri ajya kumusura ashaka kumuha n'amasakaramentu kandi atamubatije. Mbere yo kumuha amasakaramentu ya nyuma rero yarabanje aramubaza ati none se mutware n'ubu ntawakubatiza? Ati mbatiza iguye ntahita yigera ihembe. Azana amazi y'umugisha kugira ngo amubatize nyine ku gahanga, ariko arabanza aramubaza ati none se mutware nkwite nde? Undi ati ese urumva nkwiye kwitwa nde? Padiri ati ndumva nakwita Petero, kubera ko Rwubusisi yakundaga agatutsi ka gishumba k'abashumba ariko atari abadiyosezi. Aramubwira ngo ahe akabuno ka nyoko, ngo ntabwo nakwikiranwa n'iriya nyana y'imbwa yihakanye shebuja. Ati ahubwo ati nyita Yozefu, ka kagabo kigerereye nyina w'Imana kakamurongora. Bamaze kumvikana rero ko agiye kumubatiza akamwita Yozefu, afata amazi agiye kuyatera ku gahanga. Rwubusisi ati sigahatura uruhanga n'urw'imfura ntirugira icyaha, batiza hepfo aha niho haciye ibintu. Nari natangiye mvuga ubusa, none nari ndangije ngeze ku bintu. Ati batiza hepfo aha niho haciye ibintu. Abagore bose bagira ibintu, bagira ibintu. Kandi nagira ngo Petero niba atazagira ukubeshya ukagira ngo yenda ufite ubusa n'ibintu urabifite. Ibyo bintu rero byawe ni ibyawe n'umugabo wawe. Umunsi wabimwimye abandi bagore barabifite, bazabimuha, nibabimuha bazamutwara. Abagore mugira icyubahiro, abagabo baragikunda. Umunsi utamuhaye icyubahiro abandi bagore bazakimuha, Bazamutwara. Abagore muzi gutetesha, uzateteshe umugabo wawe. Namwumvise ijambo ryiza, yatangiye kuvuga ijambo rya mbere twese twumva kwita chéri. Nagira ngo muhanure, wamwise chéri twese twumva. Umunsi wakupye iryo zina, umenye ngo nta mugore uzaba ugifite. Abagore bazi gushavura. Gihe hari abajya baza kunsezeraho ngo banze kuva mu ngo zabo batansezeye, ariko hashize ibyumweru 2 yumva umugabo atakimwita chéri. Niba watangiye kumwita chéri, ni imirimo yawe irikomeza. Chéri byaguteranya mu karita, cyangwa akakumva uryise undi, we akaza kumva we nturigarutseho. Kandi iyo waryise ahantu habiri cyangwa hatatu, aho waryitaga rigenda rita agaciro kayo. Ntabwo chéri rero ari buri wese. Cyakoze wongeyeho ngo chéri wanjye, abandi ukajya ubita chéri, bakabimenyera ko hari chéri, hari na chéri wanjye, aho waba wagatwaye neza. Nagira ngo rero ngire umugeni wacu inama ku bigezweho noneho. SMS z'umugabo wawe uzazihorera, ntuzagire amatsiko yo kumurebera muri telefone, umutima utazakureka. Tugira abantu b'inshuti zacu n'ubu dushaje batwandikira akantu ugahita ugasiba kuko ubona kagusenyera, harimo n'utwo twa chéri. SMS rero, aho kugira ngo izagusenyere upfe ubusa n'umugabo, uzirinde kujya urebamo. SMS izamuryohera agashaka kuyikwereka, azajya yizana kubwira ati: "Chéri," ati: "Ngwino urebe message nabonye." Iyo azaguhisha, uzayireka. Hanyuma rero icya gatatu, niba atari icya kane, icyo umugabo n'umugore bapfana ni icyitwa transparence. Ikinyarwanda cyabyo cyarabuze, ariko ni ukwambarana ubusa. Niyo sano ya mbere ihari. Iyo abantu batarashakana, ukoma ku rugi gatoya, uwari wambaye ubusa agahita ashaka akantu yikingaho. Iyo abantu bamaze gushakana, ugira ngo bakomorewe ibintu byose. Kandi ikintu abantu batinya burya ni ijisho. Bitarabaye ari ijisho, hari abantu bambara udukanzu dutoya, yakwicara ku ntebe ukibaza: "Se ntazi ko intebe nayo imureba?" Ariko kuko intebe itagira ijisho, umuntu arihangana akayicarira, azi neza ko nta kanzu iri kukabuza. Abagabo ntibakunda abagore babo basohokana bambaye utuntu tudafatika. Nimuzajya musohoka muje mu bukwe bw'aba bose bari aha bashyingije, ujye muza wambaye gutya bwana na madamu. Umugabo biramunezeza kubona umugore we yambaye nk'uko marraine yambaye, yumva ari icyubahiro, yumva wamwubakiye. Ejo mutazabipfa mukaba mupfuye ubusa, yumva icyo si ikintu abantu bakwiye gupfa. Hari ubwo twigeze kujya mu munsi mukuru muri ka Kigali, abantu barabyina barabyina, haza kuza umugabo yegera umugore w'abandi. Umugabo araza aramubwira ati: "Wandekeye umugore." Ati: "Ese uyu ni umugore ufite umugabo?" Ati: "Mbabarira rwose." Ati: "Nagize ngo ni indaya." Umugabo yari umumajoro, yarababaye, asohokana umugore we, amujyana hanze, amukubitirayo urushyi. Gusa ku by'ibyago, kubera ko hari abasirikare benshi, bahise bamutwara, hari amabusho ngo yakubitiye umugore mu bantu. Ariko icyo yaramukubitiye, ngo bajya gusohoka yaramubwiye ati: "Mada wakenyeye." Undi atari ko se ubu nshaka w'icyo, urabona ntambaye neza? Arangiye bari mu bantu, umuntu nibwo yamubwiye ati: "Winkinishirize umugore." Ese uyu ni umugore ufite umugabo? Urumva ako kantu? Ubundi mu yandi magambo banapfuye ubusa, mbese hari icyo bari batwaye? Maze rero twaganiriye, MC, twari kugira ngo mujye munkumbura. None rero reka mbareke, mumfashe umusaza tumusezere, kubera ko tutari burare. Ubundi urugo rw'umwana, urugo rw'abana rugususurutsa utanarurayemo. Muzagire urugo ruhire, muzagire urugo rugendwa, muzarugire urugo rufite inshuti, kandi muzagure umuryango w'impande zombi, ari uruhande rw'iwabo wa Petronila, ari uruhande rw'iwabo wa Samusoni. Icyo tugiye gupfana mu miryango yacu yombi ni ukuba ba mwana kubera gushyingira, ariko tuzirinda kwitana ba mwana, tuzandika bivugwe n'abandi. Muvandimwe rero, reka noneho ijambo narivuze ndanarinogonoye, ndagira ngo njye kubyuka iwanjye, dore sinaharaye.